Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi. Mu masaha mu gitondo umunyamakuru wa BTN TV yerekeje kamera mu mudugudu wa Gisari. Muri aka gace habaye inkuru idasanzwe. Umusore usanzwe usengera mu idini rya ADEPR ngo ku cyumweru yatiye igare maze ngajya gusenga. Uyu musore ngakigera ku rusengero yigiriye ku ruhimbi ngajya gusirimba. Ngo hashize akanya gataza gusohoka areba igare yari yaparitse ku rusengero aza kuribura. Ngo byanatumye atanga itangazo mu rusengero ashakisha iri gare yari yatiye umwe mu baturanyi be. Uyu musore ngira igare yaje kuribura maze ngaza gutaha mu mudugudu we wa Gisari, maze ngakigera mu mudugudu abwira umuturanyi we wari wamutije igare witwa Mugarura yuko ngigare yamutije bari mwibiye ku rusengero. Mugarura ngo yanze kubyihanganira ngamubwira ko agomba kumwishyura igare rye, mu gihe ngo uyu musore yari ari gushakisha ubushobozi bwo kwishyura igare yabuze. Ngo byatumye Mugarura wamutije igare ajya kumurogesha mu bavuzi gakondo, maze ngo yegera umwe mu bapfumu batuye muri aka gace ka Gisari. Uyu mupfumu ngo yaje kubaha umuti maze ngo bose bawunywaho. Ngo byaje kurangira uyu musore watakaga avuga ko igare yaribuze ngariwe byafashe bitewe nuko uyu mupfumu ngariwe yaje kwerekwa. Ngakimara kunywa kuri uyu muti byaje kurangira ahise arwara indwara yo gusara. Yaravuze ngo bagiye njyewe no munsi ukuntu byagenze nagiye kuri babavuze ujye wumva mu cyaro. Ndangije arambwira ati nimba tagibye nanywa umuti ntacyaba twanywe turi bane na nyirukudu hawe yavuze ngo wagibye ari bugaragare kubera uno muti bigaragaye nonaho uko bigenze nuko nyine uwo mwana nyine urumva yafashwe nyine ariko ikibazo ni igare niriboneka nabindi arakira. Ntabwo namuroze natanga ibyo bandurira ko adakira bamuzanye tubiniwe tw'igare tugiye kurisha none kushakisha abandi ukayabona amagare ukayabona ibintu batwaye turebere muri aho ndababwira uti mumenye nimba muzi ko mwabyibye ujya gufatwa ndamuvura amaye amafaranga ntigiye ntajya natwaye atumuti ndawumfisuka mundi micoka mundi na mugenzi we nawe ndamuha aho nimwigendere niba atacyo watwaye ntacyo uko nyene nimba yaritwaye ubwo yarwaye nta nibyo ndanamenye ubu byamuhamye ahubwo nabyemere none yishyure tumuvure nyine acakira tumuvure. Uwo mwana Patrick yari atuwakorera uwo muhungu wa Mugabe ajya kumurangurira noneho aramubwira ati ubwo ndi bujya gukurangurira ntiryo gare nje gusenga nimba gusenga ndabirangura mbikuzanye. Noneho bajya mu materaniro umwana asohotse ngo atahe asanga igare barijyanye ajya no mu rusengero arabitangaza ati rya gare ndaribuze ati ryo ni irya kabiri bibi ahangaha. Ubwo umwana yahisaza arataha yahisaza arorama ajya mu buriri. Ntabwo ari inkuru nziza. Ubundi uyu mukecuru asanze mu rugo none arambwira ati nkunze muri umwana wawe. Yesu yamugize ati yamusarisha ndagenda ko mageze umwana ntavuga rwose turetse kugira turavuga hasi ntavuga. Ibi rero byaje guteza amakimbirane mu mudugudu wa Gisari. Abaturage bahagurukiriye umugabo wagiye kurogesha uyu musore bavuga ko ibyo yakoze atari byo ngo ahubwo ari kumushyikiriza inzego z'ubuyobozi ngo zikaba arizo zihanira uyu musore. Mugarura aganira na BTN TV yaje kwemerera BTN TV ko ari we wagiye kurogesha uyu musore bitewe nuko ngo yamwibiye igare rye. Umunyamakuru wa BTN TV yagiye kureba uyu musore witwa Patrick waje kurogwa bitewe nuko ngo yaketsweho kwibira igare. Tukihagera twasanze yarembye kugira naho kugenda atabibashaga, mu gihe nanone kandi bari bamwicaje mu rugo yafataga umutwe akawukubita ku gikuta anavuga amagambo wumva adahuye ubona ko yataye umutwe. Abaturage baje kurakara bajya kureba uyu muvuzi gakondo ndetse basaba ko na Mugarura wagiye kumurogesha kuri uyu muvuzi bajyana kuri uyu muvuzi kugira ngo abashe kurugura uyu musore bari baroze. Umunyamakuru wa BTN TV yajyanye n'aba baturage bagiye kureba uyu mupfumu cyangwa se uyu muvuzi gakondo. Yitwa Ntegeregejo Emmanuel, ni umurundi uba mu murenge wa Kinazi ndetse akanahaba nta n'ubwene gihugu agira. Umunyamakuru wa BTN TV mu bwoba bwinshi yaje gutinyuka nawe yegereye umuvuzi maze amubaza uburyo yakoresheje aroguye umusore. Yaje kwemera BTN TV ko ari we wagize uruhare mu guha uyu muti uyu musore, ngicyo bashakaga bagira ngo barebe koko nimba ari we wibye iri gare. Ngakimara kunywa kuri uyu muti ngo byahise byigaragaza ko ari we waje kwiba iri gare. Mu burakari bwinshi abaturage bari bafite batuye muri aka kagari ka Gisari basabaga ko inzego zitandukanye by'umwihariko inzego z'umutekano zata muri yombi uyu muvuzi gakondo ndetse agafunganwa n'uwaje kwaka umuti ari we Mugarura.
icyo yakosheje nuko yafashe uwo mwana nawe ibaze nawe abantu bakujyanye wenda bari bangahe niba bamushyize hagati bakamubwira ngo uyu muti niba utemera kwirigare waba ari we warijyanye umupfumu turabizi ko umugabo ari umupfumu we yari kubanza akarega akatumenyesha ibyabaye ko ari muhama cyangwa se bitanamuhama bakareba ukuntu banaryishyura mu buryo bwo kugira guteye kugira ngo yicure ya mwana ibyo dusaba nuko bamuvuza agakira wenda bakaregera igare ryabo niyo ari ngombwa ko arihakarira ariko ari muzima yakosheje kubera yuko uwo mwana yamuhaye uwo muti nkaho ahubwo yagakurikiranye ngo agende arege niba ari kurihisha igare akaririhisha ariko atagombye kungirira umwana kuriya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinazi umunyamakuru BTN TV yagerageje kumuhamagara ku murongo wa telefone ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru, nyamara ubwo twamuhamagaraga ntigeze twitaba. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Byatumye uyu mugarura asubira kuri uyu mupfumu w'umurundi amusaba umuti kugira ngo bahe uyu musore barebe ko yakira. Uyu muti baje kuwumuha n'umunyamakuru BTN TV ahari, bamubwira n'uburyo aza kuwukoresha kugira ngo barebe ko uyu musore yaza kongera akagarura ubuzima. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu mudugudu wa Gisari, ndi mu murenge wa Kinazi, ni mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Mu masaha